Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza rero gusoma igitabo cy'umuhanuzi Samweli. Tukaba tugiye kureba ku rupfu rw'umuherezabitambo Heli. Akaba ari nayo mpamvu inyigisho y'uyu munsi iri bwibande ku rupfu rw'umukiranutsi. Urupfu rw'umukiranutsi ubundi rumaze iki? Rubereye wiki? Twese turabizi yuko tuzapfa, ari abakiranutsi ari n'abatari abakiranutsi, bose bazapfa. Herezo ry'umuntu ni urupfu, ariko kubera ko tuzi ko urupfu rw'umukiranutsi mu by'ukuri ruba atari akaga, ni nayo mpamvu twemera yuko urupfu rw'umukiranutsi rwose ari igisubizo, ndetse bikaba nta n'igikuba ruciye aho barwumvise. Birumvikana mu bantu barwumva nyine bahita bavuga bati yo nawe arapfuye, mbese ni igikuba ku bantu. Ariko si igikuba mu by'ukuri, si igikuba gicitse, kuko abaruhutse kandi abasanze uwo yakoreye. Muvandimwe mwiza, rero tugiye gukomeza kubiganiraho, bituma natwe dutekereza ku buzima bwacu, bituma dutekereza ku gihe tuzapfira. Ese tuzaba tugiye hehe? Ese tujya dutekereza ubwo ko tuzanapfa? Icyo nicyo kintu gikomeye dukwiriye gutekereza. Ese tujya dutekereza ko tuzapfa? Nyamara rero tubitekereza tutabitekereza, ariko bizaba. Yesu Kristo yaravuze ati ni njye ntangiriro nkaba n'iherezo, ni Alfa na Omega. Ni ukuvuga iki rero? Mu yandi magambo, ibintu byose. Byose uvuga ngo byose. Byose bifite intangiriro n'iherezo. Uretse Yesu we ntangiriro n'iherezo. Naze yaba intangiriro n'iherezo akaba ryo. Ntabwo ari intangiriro, ntabwo ari n'iherezo, kuko ngo nawe abifite. Ahubwo ni intangiriro n'iherezo, kubera ko we mbese arabibumbabumbye. Tumva giye kubinanirwa kubisobanura mu Kinyarwanda. Nifuza kubivugamo ni ukuvuga ngo Yesu ari intangiriro akaba n'iherezo, ntago we abarirwa mu bo mu ntangiriro, nta nubwo abarirwa mu bo mu iherezo, ahubwo ni we ntangira akaba n'iherezo, ngo byose bitangira muri we bikarangirira muri we. Ndizera yuko hari uko ndi kugerageza kubisobanura byumvikana. Gusa icyo tutakwiye gushidikanyaho ni uko ikintu cyose ku isi kigira intangiriro kikagira n'iherezo. Icyo tugomba kukimenya rwose, vuba cyangwa kera, ariko intangiriro irahari kandi n'iherezo rirahari. Ubwo rero muvandimwe wanjye, ubitekereza utabitekereza, ubyibuka utabyibuka, ubizirikana utabizirikana, bizaba. Njyewe mba naje kukubwira ko bizaba, bitinde bitebuke, bizaba. Dukomeze rero tubeho tuzirikana ko bizaba. Bizaba ko hari igihe kizagera natwe tukaba tutakiriho, tukaba twaranditswe mu mateka. Iminsi ishize nariho nganira n'umuntu ambwira ukuntu umuntu agomba nyine gufata umubiri neza, kugira ngo mbese kurwanya ubusaza, ko mbese byinshi, hari ingamba nyinshi abantu baba bafite, kandi bakanazishyira mu bikorwa, ngayo amasiporo, ngayo amarejime, ngibyo ibintu mbese abantu bagenda bafata nk'ingamba kugira ngo barwanye nyine uko gusaza. Nyamara ariko njyewe Yesu Kristo akomeza kunganiriza ambwira ati mubifatemo ingamba mubireke, umunsi wo gupfa burya ntabwo ujyana na biriya. Umuntu ashobora kubaho yaririnze, ayo marejime akayafata, ayo mazi akayanywa uko bikwiye, izo siporo zigakorwa, ariko n'ubundi umunsi wo gupfa ntabwo ugendera kuri bya bindi, wenda agakora accident cyangwa se akagira agarwara kanseri, burya kanseri ntabwo igendana no ku muntu atakoze siporo, n'indwara ibije nyine. Cyangwa se izo za diyabete ahanini ntabwo zizanwa no kuba utarakoze siporo. Birashoboka, bishobora kuba kimwe mu byayiteye, ariko ishobora no kwizana. Icyo nicyo nashakaga kuvuga. Ubwo rero muvandimwe, ndagira ngo nkubwire ngo gufata izo ngamba ntabwo ari bibi, ariko uzifate utekereza ko ubuzima bwacu hari aho buri, hari nyirabwo, ariwe ntangiriro yabwo akaba n'iherezo ryabwo, ariwe rero Kristo. Haleluya. Ubwo rero tugiye kureba urupfu rw'umukiranutsi, tunareba nyine impfu zacu, tunareba nyine urupfu rwa Heli. Nuko dutekereza yuko
turabagenzi ariko ubundi yo tuvuze ngo turabagenzi tuba dushatse kuvuga iki tuvuga ko ahanga hatari iwacu haleluya hano nabwo ari iwacu turabashyitsi haleluya Zaburi ijana na 19 iratubwira ngo umurongo wa 19 ndi umushyitsi ku isi ntumishe imigambi yawe Ego tu rabashyitsi tubize tutabize tutabijaga tutajaga turabashyitsi abashyitsi n'ukuvuga abantu batari iwabo turabashyitsi ku isi haleluya niyo mpamvu rero turabagenzi bagana hehe mwijuru no kuvuga ngo twatangira urugendo kandi urwo rugendo nago tuvuga ngo turabagenzi mu isi oya bagana tugana turahazi haleluya ntabwo turi abagenzi bageze mu ijuru ntabwo ariko tuvuga turi abagenzi bagana mu ijuru turi ku rugamba rugana mu ijuru biragoye ni muri ya nzira ifunganye ariko naho ngaho turi kugendera niba rero turi mu nzira ifunganye bavandimwe ni mureke tuyibemo neza kuko tube abagenzi bagana mu ijuru tugira amahoro ya Kristo rero nangiye kuganiriza muri aka kanya ndi umumararungu Marie Louise umugabo wo mu Benyamini ahubuka ku rugamba yiruka atahisiro uwo munsi nyambaro ye yari yamushiriyeho kandi umutwe we wuzuye umukungugu ubwo Heli akaba yicaye ku ntebe ye iruhande rw'inzira ahanze amaso kuko yari yakuye umutima n'ubushinguro bw'Imana nuko uwo mugabo ageze mu mujyi avuga uko byagenze maze umujyi wose ucura imiborogo Heli ngo yumve iyo miborogo aribwira ati urusaku ruri muri rubanda n'urwiki nibwo wa muntu aje yihuta amumenyesha ibyo ari byabaye byose Heli yari agejeje ku myaka 98 amaso ye wabonaga atumbiriye nyamara atakibasha kugira icyo abona nuko wa muntu abwira Heli ati mvuye ku rugamba naruhunze uyu munsi nyine Heli aramubaza ati byagenze bite se mwana wanjye iyo ntumwe iramusubiza iti Isiraheli yahunze abafilisiti kandi hapfuye abantu benshi ndetse abahungu bawe bombi Hofini na Penihasi nabo bapfuye n'ubushyinguro bw'Imana bwanyazwe amaze kumva iby'ubushyinguro bw'Imana Heli ahananuka ku ntebe ye abihinduka iruhande rw'umuryango akuba ijosi maze arapfa kuko yari ashaje cyane kandi aremereye yategetse Isiraheli mu gihe cy'imyaka 40 umukazana we muka Penihasi yari atwite inda nkuru kandi yegereje igihe cyo kubyara ngo yumve inkuru y'uko ubushyinguro bw'Imana bwanyazwe nuko sebukwe n'umugabo we bapfuye ahera ko arapfuka marabyara kuko ibise byari bimutunguye kubera ko yendaga gupfa abagore bamuri ruhande baramubwira bati komera witinya ubyaye umuhungu ntiyagira icyo abasubiza ndetse ntiyanabitaho umwana we yahise amwita Ikabodi bigasobanura ngo icyubahiro kiracyari he avuga ati icyubahiro kirashize kuri Isiraheli
ibyo yabivuze abitewe no kubushinguro bw'Imana bwanyazwe nibyo ari byabaye kuri sebukwe no ku mugabo we. Yaravuze ati icyubahiro kirashize kuri Isiraheli kuko ubushinguro bw'Imana bwari bumaze kunyagwa. Rw'umuhereza bitambo Heli rero twumvise uko rwagenze. Heli yari umuhereza bitambo wabaga mu ngoro y'Imana, ni nawe wabanaga na Samweli ubwo Samweli bamujyanaga bamusangishije Heli, kandi Heli ni we wawundi waganiriye na Ana ijyana yari yagiye gusenga. Heli rero yabaga mu rusengero, reka ariko mbyita wenda mu rusengero. Rero nubwo Heli yabaga mu rusengero bwose, ntibyabujije ko iyo nkuru y'incamugongo imugeraho agacika intege ndetse agapfa. Bivuga iki rero? Bivuga ngo bitinde bitebuke natwe hari impamvu yacu yo gutaha, yaba vuba cyangwa kera ariko bizaba. Heli yari afite imyaka 90 n'ingahe, yari akuze koko, ariko iyo wenda ibi bitaba banza atari gupfa. Bora rero ndagira ngo nkubwire muvandimwe, urupfu rwari rwo rwose rugira impamvu yarwo. Hari umuntu ugirirwa ubuntu wenda bwo guterurwa n'Imana akagira gutya, Imana ikazi gusanga asinziriye akikamutwara, birashoboka nabyo bibaho, ariko hari n'igihe hari iyo nkuru y'incamugongo ituma umutima uhagarara, hakaba n'indwara ituma umutima uhagarara, hakaba n'ibindi ibyo ari byo byose nk'uko nahoze mbivuga mu kanya bituma umutima uhagarara, bituma mbese ubuzima burangira. Ariko rero muvandimwe, uko byagenda kose, njyewe ikintu cyanzinduye uyu munsi ni ukugira ngo nkubwire ngo mbese amaherezo niko bizagenda. Mu minsi ishize nariho mbitekereza, nagiye gushyingura umuntu, ndeba mu mva mbese kuriya nyine bashyingura bagenda bashyiraho n'amafoto, mbese abana ariko Nyagasani Yezu, ubu igihe cyacu natwe kizagera, ubwo tuzaba turyamye hariya n'ifoto zacu ziri hariya, abana bacu aribo basigaye bavuga amateka, bakavuga bati ibi byakozwe na runaka nuko arapfa, tugasanga turi mu mateka yarapfuye, twarapfuye. Ibyo twatangiye bikazakomezwa n'abadusimbuye. Niyo mpamvu rero njya nkunda kwicarana n'abana banjye nkababwira ni bana banjye muze mbaho umurage nyiriho, nyiri mutoya nyina wumeka narasaza, kugira ngo mutazagira ngo ndatanga umurage kubera ko nshaje. Nireka mbabwire rero, muramenye icyo Nyagasani yakoze, ntimuzigere mukirengagiza ngo mukibagirwe, ntimuzibagirwe Yezu mu mukene. Narababwiye abana banjye, icyo mukora cyose nimutibuka ko Yezu ari mu mukene muzaba muhombye. Iyo umuntu akaraga agihumeka, erega buriya ntabwo twamenya urupfu rwacu aho ruzahera, wenda n'iyo nkuru nk'iya Heli natwe yatugeraho. Umuntu wenda waba wicaye iwawe wibwira ngo uri muzima, umuntu akabaje yiruka ati yewe ati manukira abaye ati abana bawe bashiriye mukabura apfuye. Iyo umutima ugahagarara n'ibintu ntabwo ndi kubyifuza ariko bibaho. None se Heli ntibyamubayeho? Yicaye aho ngaho yumva inkuru, yumva abantu barasakuje bati se ibi bintu ni ibiki? Ubwo Heli rero aho yaraye yaravugaga ati bya byose ubushyinguro, ubwo bafite ubushyinguro bw'Imana bazatsinda. Ntabwo ariko Imana yari yabishatse, gutsinda kwayo yabicishije aho ishaka. Nuko Heli rero yumva inkuru mbi y'incamugongo. Inkuru y'incamugongo ya mbere yari iyo kunyagwa k'ubushyinguro, kuko uwo muntu wavugaga inkuru yaravugaga ati n'abana b'Abisiraheli batsinzwe. Heli atangira gutitira, abana bawe babiguye. Heli atitira cyane, none n'ubushyinguro bw'Imana bwanyazwe, Heli ahita apfa. Ntabwo bijekeza ariko birababaje, ariko rero niko byagenze. Heli baravuga bati
atisati byagenze bitewe iyo darategeje ko bwo ubushyigura bw'Imana buri hari ya turabuzanye yumva nabwo bwagira avuga ati se ubu waba utagira Imana ehe gaheri cyamuciye intege muvandimwe nawe cyaguca intege waba hose utagira Imana niwo kuvuga ngo ni Imana nago tukiyifite kuko Imana ubushyinguro bw'isezerano cyari ikimenyetso cyo kuba kumwe n'Imana icyo gihe Imana yigaragazaga mu bimenyetso bifatika ukuba kumwe n'ubushyinguro bw'Imana bikerekana ngo kuba kumwe n'Imana none heri bamubwiye ko n'Imana yabakuye amaboko n'Imana yabanyaze n'Imana yabaze n'Imana yabakuye amaboko ngo seheri yari kuba asigariye iki muvandimwe aravuze ati reka ateze ubu nabandiho ntagira Imana muvandimwe mwisa rero iyo burya wabaye uw'Imana no kuyireka nibyakunda ari umuntu twariho tuganira ndiko kubuganirega nge nasabye Yesu icyo giye kandi koko niko nabigenje nasabaga Yesu ngo ntamukorera ko yarambwiraga ati ndashaka kunkorera nkabyanga ariko nkabyanga nshaka kugira ngo ngise noneho Yesu ntabwo yamfashe ku ngufu pe gusa ariko yarambatiriye burya ndusha amaboko ariko ntabwo yamfashe ku ngufu byo kuvuga ngo ndategetse bikorewe ya yampaye agahenge rwose arambwira ati ngaho banza urgisi turebe icyo urya birananira oya reka mbabwire bavandimwe muti murimo Yesu inaho udatambuka ndakubwiza ukuri narebaga ibyaha nkavuga nese nyagasani koko kuko ntatojwe kwiba muze kuko ndiba ko ntatojwe kwica se ubuse koko Yesu nakwica mbese hari ibintu n'ubundi naho wenda wabu uvuga ngo wagiye mwisi waburiye mwisi hari ibintu utashobora burya hari ibintu abisi bashobora ariko hari ibintu abijuru tutashobora pe uyu munsi njya bivuga ndi gusubiramo ntabwo ndica n'imbeba imbeba ndayibona nkavuze ndi rumwiruka cyane noneho nkavuga nese mana mbaye ntarica imbeba koko gusa nakwica umuntu ntabwo nabishobora bityo rero ndagira ngo nkubwire muvandimwe ni iby'isi ibyaha bifite abo bihariwe burya hari abantu batagira n'ubwoba ugasanga nyine bese ntabwo banamuwe na avuga ati ndamwica kandi ukabona koko afite gahunda yo kubikora ariko twebwe abakristo burya reka nkubwire Imana yaturanye natwe mu mitima yacu kuva kera niyo mpamvu navuga ngo urupfu rw'umukiranutsi burya ruba rwaratangiye kera ubona apfuye kuri kamere mbi ingeso mbona zipfuyeho muvandimwe urupfu rw'umukiranutsi ruba rwaratangiye kera uvuka upfa haleluya iyo ubona apfuye kera kuko iby'abapagani bakora wowe ntabwo ubyemerewe urupfu rw'umukiranutsi rumenyekana umunsi yashizemo umwuka ariko burya tuba twarapfuye kera twarapfuye ku cyaha haleluya tutabishoboye tutazi kwiba nk'abandi tutazi kwica nk'abandi tutazi gusambana nk'abandi tutazi kwiryoshya nk'abandi mbese ntabwo tuba tubizi ukanagerageza kubyihatahatamo bikanga bikakunanira muvandimwe mwiza emera wambara umwambaro w'ubukiranutsi emera wambare kashe y'ubukiranuka witwa umukiranutsi kandi wishimire ko uri muri abo ngabo niba nakubwira bati mukiranutsi wumve bigushimishije ukuriwe koko haleluya aho rero ni wanageraga ngo tuganire cyane n'umukazana rero wa Heli nawe yarabyaye nyine nuko birarangira nawe byagenze uko nguko ati icyubahiro kiracyarihe kandi koko pe tuvuze ngo uyu mukazana wa Heli nanjye nakwibaza icyubahiro kiracyarihe Imana itakiri mu ruhande rwacu ubwo tukaba tukiruhira iki ubwo sari icyo twaba dufite turuhira Imana yaradukuyeho amaboko erega kunyagwa k'ubushyinguro byagaragaraga nko gutwarwa kw'Imana muri we mukazana aravuga ati se umugabo wanjye arapfuye data bukwe nawe aragiye ruse ngewe ndabyara ngo mbyarire iki ubushyinguro bw'isezerano buraducitse se twaba turi mu biki koko kubwari bumaze rero nabwo kunyagwa buragiye rero uko icyo bwakoze aho bwagiye cyo tukiziho gakeye ariko tuzongera tukiganireho uyu munsi ntabwo tugenda dukora inyigisho ndende pardon ntabwo turi mu gihe cy'inyigisho ndende kora ko turi guherekeza abavandimwe bacu bari muri novembre nabo bari kugenda nyine baduhetse ubu turahetswe haleluya duhetswe n'abavandimwe bacu bavuga ururimi rw'igifaransa baduhetse ku bitugu byabo nk'uko natwe twabahetse igihe twakoraga novembre ubwo nabo baraduhetse uyu munsi nibarangiza kuduheka bazaduhereza b'icyongereza nabo baduheke yemwe bavandimwe turarinzwe oh haleluya turashyigikiwe kandi dufite Imana itubereye maso amina tuzirikane rero ko Yesu ari we nzira ukuri n'ubugingo tumenye ko utari muri Yesu uko kuri ntako azamenye
iyo nzira ntazayimenya ubwo bugingo ntazaburonga mbese twicare tubizi rwose tutagombye no kuzongera kubyibutswa buryo hari inyigisho tutakagombye kujya twibutswa buri gihe twibuke kandi ku Yesu ari we ntangira akaba n'iherezo rya byose ubwo rero tukamenya yuko uko byamera kose ari intangiriro hari n'iherezo yewe nabariye batugoye mu isi na bya bindi tubona byigize ibintu by'ibihangange na bya bindi tubona rimwe ibintu bidashaka guhinduka na ryakora nabuhanga tuvuga ngo mbese ririmo gutera imbere mva ibyo ari byo byose tujya tuvuga ngo iki kintu ko biri gifite intangiriro kikagira n'iherezo yaturebye n'ikoranabuhanga uyu munsi dusanga mu gihe cya ba data hari ikoranabuhanga rigenda gahoro uyu munsi ririhuta iri naryo rirakugenda risimburwa n'irindi ntangiriro n'iherezo risimburwa n'irindi ntangiriro bikagira n'iherezo ariko hari ibitazagira iherezo n'ubuzima bwa Kristo n'ukwizera muri Kristo kuzatuma tutagira iherezo iryo kwisi rikabaho rwose bakavuga bati runaka arapfuye ariko ntapfe kuko ibikorwa bye biba bigikomeza rero muvandimwe mwiza njya mbivuga kenshi ndasubiramo ntabwo twaje ku isi kuyitumaho kuzuza za toilette ntabwo twaje kunywa amazi y'amarobine yose ngo tuze gukamya ibi imigezi yose yo ku isi ntabwo twaje ku isi kurya imiceri yose ngo isi izagera ubwo ivuga iti rwose umuceri ntukinyeraho oya twaje ku isi kugira icyo tumarira Imana haleluya ngo tuyifashe gukiza isi amina niba rero naraje mu butumwa bwo gufasha Yesu gukiza isi ni ngombe kuhaguruka mbukore amina haguruka muvandi haguruka ukomeza kwicara hasi haguruka uko ni cyakuzanye kuko iminsi irimo kugushirana ndese ejo wari ufite imyaka 10 uyu munsi ufite 20 ejo uzaba ufite 30 ejo bundi ni 50 ejo bundi 90 nka heri uburagiye uzajyana iki heri yagiye yari umuhereza bitambo ubwo se wowe uzagenda uri iki hari icyatuzanye mu isi hari impamvu Imana yaturemye ntabwo Imana yakuremye kora ko yavugaga ngo hari imisozi ikeneye abantu bo kuyizamuka reka nshyireho runaka zayizamuke ntabwo dushoboye kuyizamuka ntabwo Imana yadushyiriyeho kugira ngo tujye twurira ibiti tugere mu bushorishori bwabyo ntabwo ari cyo yadushyiriyeho Imana yadushyiriyeho umugambi wayo haleluya niyo mpamvu tugomba kumenya umugambi w'icyatuzanye ku isi kandi tukagikora hakiri kare yewe uyu munsi ndavuga Yesu iyi nka muvuga reka mvuge ngo hakiri kare kuko ntabwo ndasaza cyane ndakuze ariko sindasaza ariko hari igihe kizagera mbe nakibasha kuvuga nka cya gihe Petero Yesu yamubwiraga ati ari igihe kizagera uba utagishobora kwijyana aho ushaka utagishobora no kwikenyeza ushaka undi muntu kugira ngo agukenyeze icyo gihe sindakigeraho rero ariko kizagera ntitugire amahirwe tukaba tukiriho ubwo se wibwira ko icyo gihe aribwo Petero yari kuzenguruka ajya kwamamaza inkuru nziza wapi kandi ari kuba adashobora kwijyana ngo Yesu amubwira ati uzajya aho utashakaga ujyanwe n'uwo utashakaga kandi mbese byose ujye ubikorerwa n'abandi icyo gihe ntabwo aribwo rero tuzatajya kuvuga ngo ijambo ry'Imana rero ngo riravuga ngo icyo gihe tuzaba turi mu kiruhuko hanyuma Imana ikomeze gusingizwa mu byo tuzaba twarakoze haleluya n'ukuri ni muhumure ntabwo turuhira ubusa mu minsi ishize naye ndiho nganira na Yesu Kristo tumvuga nawe ku warusi kwa njyewe ndafu guceceka rwose ngo ngiye kuzireka tese kubera ikiruhizo cyewe ni iki intege narebanze kera kuri YouTube nimba abantu bakagenda bareba buhoro buhoro rero nkumvira abi nkavuga ni kubundi bari buhoro basinzirijwe n'iki ku bwanjye rero nkumva abantu bose bakumva ijambo ry'Imana abandi ritariri gusa kamwe ntabwo mvuga ngo bakumva inyigisho z'ubumararungo mbari ruhize gusa oya bakumva ariko ugakora ku buryo nyine ijambo ry'Imana ricengera mu mitima y'abantu nuko arambwira ati se ko buhoro bagenda baza ikibazo ufite ni iki ama urugero rw'indirimbo imwe nigeze gushyiraho yitwa ngo amashimwe na yawe Yesu iyo ndirimbo rero nyishyiraho uwo munsi yarebwe wenda reka tuvuge n'abantu 100 cyangwa 200 uko biri kose ntabwo yagiyeho ngo abantu bahite bareba bose we ya buhoro ariko uyu munsi maze kurebwa n'abantu barenga 200,000
wenda tuvige ndirimbo igifaransa nashyizeho nayo icyo gihe nyishyiraho yarebwaga n'abantu umwe babiri batatu bane batanu ariko nyuma y'amezi abiri yari imaze kurebwa n'abantu igihumbi na magana ane ukamva rero ko ba bantu banarenga mbese ubwo ngubwo ba bantu rero ntabwo bagenda bihikubita ako kanya ni buhoro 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 bivuga iki rero icyo nshaka gusobanura aya magambo tuvuga burya aragenda niyo mpamvu uvuga ni mureke dukorere imana tukiri bato ni ukuri hari igihe kizagera tukaba twarakuze tutakibasha gukora ariko ibyo twakoze bizaba byivugira none se abo bantu igihumbi na magana bavuye hehe mva nabo ni abantu abantu habanje magana abiri magana atatu magana ane igihumbi na bibiri na bitatu harimo izageze ku bihumbi bingahe nariho ndeba audio nashyizeho bwa mbere video nashyizeho bwa mbere imaze kurebwa n'abantu barenga ibihumbi cumi na bingahe ariko icyo gihe nyishyiraho yarebwe n'abantu batarenze igihumbi bivuga iki bya bihumbi cumi na ntabwo byizanye hari abantu bagira gutya akazarebaho oho mana akazagenda ikindi gihe undi nawe urimo kugenda yirebera kuri YouTube akabona ikize ni igikiri kanumve nawe akaba arabyumvise pa akisido ugasanga arabyumvise noneho ukareba ko abo bita subscribers nabo bagenda bazamuka niba rero abantu bagenda bazamuka subscribers ni ukuvuga ngo abantu bashaka gukurikira inyigisho buri munsi ku buryo igihe cyose inyigisho itangiwe ibageraho ni ukuvuga ngo umuntu ajyamo ku bushake ntabwo njya ngiye mbwira abantu ngo rero ngo mbere yo kumva ngo kanda subscribers subscribe no nubishaka ubikore n'utabishaka ubireke icyo ngenzi ni uko ijwi ryanjye rizazamuke kandi imana igahabwa icyubahiro haleluya kandi uretse noneho n'abo basabusikarayibazi bo kuri yutube dufite n'abo mu gikari batabasha kujya kuri watsapu kuri yutube benshi cyane bari muri watsapu bari kuri watsapu rwose benshi bageze ku gihumbi urumva rero muvandimwe ntabwo turuhira ubusa haleluya iri jambo kandi rirakomeye cyane urupfu rw'umukiranutsi rero cyangwa se rw'umuntu w'imana burya rumenyekana rwarabaye twapfuye ku cyaha abavandimwe twarapfuye ubuze mwibwira ko turiho ntabwo twaba turiho igihe tutabasha gukora ibyo kwinezeza nk'abandi igihe umuntu aza kugushakaho poroti yo kugira ngo ahemuke akakuburaho rinye nyine igihe akubwira ati ngwino dusohokane wagera naho bazokere ukabona umeze nk'uwagiye kwiba cyangwa kuvumba yee bakavuga bati yewe uyu muntu hari igihe usanga bari kuvuga ngo nubwo ufite amafaranga ariko ntuzi kuyarya ntabwo imana yigeze kuguha kuyarya rimwe na rimwe wanatubona nk'utwo dukeya utireka ajye kudusaranganya n'abakene muvandi wibwira ko njya gutangira gukorera muri tiyovope ntibyo ariko nari mfite amafaranga reka da naravugaga nuko biri kose niba mfite n'igihumbi ariko hari utakibonye iyi ntireka igihumbi gisigaye igihumbi ndakirya noneho cya gihumbi kindi magana atanu nyahabakene ugasanga hari abantu bafite za miliyari badashobora no gukoraho bavuga bati turi mu mibare ari muri ibi akava muri ibi akajya muri ibi mbese aho zamura ubukungu naho twebwe ntabwo tukibishoboye ntabwo turi abo ngabo ntabwo turi abo haleluya turi aba kirisito twapfuye kera urupfu rwacu ruzamenyekana umunsi wenda twashize mu mwuka ariko burya twe twarapfuye na kera twapfuye ku isi twapfuye mu ubwenge bw'isi ntabwo dufite cyane cyane kuri ijambo ry'imana rivuga yuko icyitwa ubwenge mu maso y'abantu ari ibisazi mu maso y'imana ubwo twebwe rero turi abasazi mu maso y'abantu kuko icyitwa ibisazi mu maso y'abantu ari ubwenge imbere y'imana ubwo rero urumva ko twe twataye niba kwita umutamutwe bakakwitaye igipfamutima mu maso y'abantu ntuzavuge ko bakubeshya niba avuga ko wapfuye uhagaze ntuzavuge ko bakubeshya kuko utigeze umenya kujya kwinjoyinga nkabo muntu wenda hari umufurere twaganiriye ari kumbwira ati tujya kwicara tukavuga ngo yewe nguko haba harimo guta umutwe iyo ubona abantu b'abagabo cyangwa abakobwa beza biyemeje kujya hamwe kugira ngo babeho ubwo buzima batanasohoka twapfuye rero muri Yesu ariko twanazukanye nawe turiho haleluya turiho kandi turi bazima mu buryo bwa roho gira amahoro ya Kristo muvandimwe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen.